ego muzichimana we Yesu we Imana yakwambitse imana yatugaburiye imana yakugejeje aha imana yakurinze uvuka imana yaduhagaza tukaba ayayaya dukomera imana mashi tuyivugiriza impu turashimira imana nitwa mushimi imana goreti ndabahobeye iyo ngiye mfashijwe mita nibagiwe no kuvuga amazina yanjye ariko twicaye imbere yivuga bikaba yategeka bigakomera Satani ntagutera ubwoba Satani ntagukange ngo kwereke ubunini bw'ikigerageza afite batubwiye yuko turi kumwe n'ishobora byose nanjye narabibonye ejo bundi tugeze mu mwanya wo gushimira Imana reka dushimire Imana ibyo yadukoreye haleluya nanjye narayibonye ejo bundi Satani araza ntera ubwo bati kwinzihiye ibintu bikaba bihiye biragenda gute ndamubwira nti ndokoreye abana abana bakaba dahiriye mu nzu ndabona naho ndara mwisaha imwe bakimara kuzimya inzu inzu yari ishywa amezi abiri ndashimira imana yabanye natwe imana iri kumwe natwe uko byagenda kose uko turi kuvuga imana iri kudukubitira ibyo tutareba twavuga ngo uri hejuru y'amazuru igakubita imigambi y'abakonikoni komera imana amashyi muyikubitira umuziki komera imana amashyi yivugiriza impundu abagore tuvuziriza imana impundu sabukuru nziza Uri mana mana uri mana mana we uri mana mana uri mana nyamana he mana mana zima uri mana mana we uri mana mana uri mana nyamana uri mana mana we uri mana yako uri mana yera uri mana mana zima uri mana mana we uri mana mana we Dawidi yarakubonye imbere ya Goliyati cyari kinini cyane Dawidi yari umwana muto yari ko wuzuye amavuta Dawidi yari yuzuye amavuta y'Imana Goliyati yari yambaye yikwije yambaye n'ingabo maze abona ko Dawidi kamanutse mu kibaya atagira gusuzugura atamenya aho byavuye aramureba uko ubuto bwe bungana aramusuzuma kumi yari yambaye imbaraga z'Imana afite n'amavuta agiye kubona abona Dawidi atagiye kuzunguza Dawidi arazunguza Dawidi asunguza ibuye Dawidi asunguza ibuye Goliyati biramucanga urwo rugamba n'ubwambere Goliyati yarabonye basunguza ibuye asunguza ibuye asunguza ibuye asunguza ibuye Sugo si buye,
singa utetemaze araseka araseka arakomeza renyegeza peni nagafita araseka arakomeza araseka peni nahugira kuba araseka reka ibigukoba nikukobe wowe komeza usenge reka ibiguseka bibuseke wowe komeza usenge reka bakurwanya bakurwanye wowe komeza usenge reka bagusebye bagusebye wowe komeze wenyegeze wowe komeza wenyegeze wowe komeza wenyegeze wowe komeza wenyegeze wowe komeza usenge igiye kimagiye kumva yumva muri byarembeye yego agiye kumva yumva harima kana karimo gukina Nana na makuru yarafite namba na makuru yarafite abonye chichi yuruhinza ati Imana nyamana ye Imana mana Imana mana Imana mana Imana nyamana Imana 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 mufukire Imana Imana mufukire Imana Imana na Jehova shamba Imana twashoboye kububamo iminota 8
president yajura byimuka nanjye nagiye Dubai mabari we nuri ndege numva ko bimera ibi bintu nta usenga kina gabanyagaki nta usenga kina uzurira ndege bigutungure uzajya kurangura mu bushinwa bigutungure mushimi imana goreti wa kwaje ngiye kuba nanjye mbona nuri ndege ngiye kuririmba Dubai Vari chimani taba kore. Nubwo ashobundi Satani yaragize ngo aranshobwe ntago yadushobora. Ntago nda dufitanye nawe. Twamaze kwitandukanya n'ibyo byose. Imani turangaje imbere. Ni muhumure haleluya. Ye kuri mindi mvuga ngo Imani ifite inzira. Niho nyisurwe nyisohore ahangaha. Imani ifite inzira. Urabona ko mama Marionne nawe arabyina nk'umuntu wagize anniversaire uyu munsi. Happy birthday to you kabisa. Thank you so much. Oye Imana yaratuderevuye mujye mureka twishime. Abatabishaka barorere, abadutega iminsi birabareba, abavuga ko dupfuye ntacyo bizaba mara. Mureke tujye tuvuga Imana neza igishaka kibe. Niho hahandi. Abantu bagikiye muvuga cyane ngo amen. Umutume Yesu yari yibereye ahantu baramukikiza maze baba benshi aba bantu bari benshi cyane bashakaga kumva Yesu we yarafite amavuta atatu haza umugore wari umaze imyaka 12 yaramaze imyaka 12 ari mu bwoko aza cyangura abo bantu we ararwanaga imbere yita ku bantu bari baraho we arasesera gusa ntabwo yitaye kuba mureba we yagiye kuwaza Yesu aragenda akora ku buryo amubona aravuga ati nubwo atankora mu ntoki ndakora ku ncunda ze aravuga ati niyo nakora ku ncunda z'umwenda wa Yesu gusa aravuga ati nubwo nakora ku ncunda z'umwenda wa Yesu gusa agikoraho gusa agimukoraho gusa akimukoraho gusa Ubutabazi bw'Imana mu muryango wawe n'abana bawe. Ubutabazi bw'Imana mu muryango wawe n'abana bawe.
Ukuntu twamenyanye umubyeyi wanjye mama umbyara yararwaye cyane mumbabare nshobora kuza kugira emotions kubera ko byari igihe gikomeye cyane noneho umubyeyi wanjye arwaye cyane ameze nabi hari inshuti yanjye umukozi w'Imana uba muri leta ya Ohio muri Amerika nyine twarasenganaga arambwira ati hari umuntu ukomeye cyane mu Rwanda ushoboye uzi gusenga ndashaka kuguhuza nawe ndamubwira nti nta kibazo noneho ngiye kubona mbona nyoherereje nimero za pastor Ernest nuko ndamuhamagara turavugana ariko mbere yo kuvugana nawe umubyeyi wanjye yarameze nabi cyane niyo mbabwiye ngo yarameze nabi yari ku muryango w'urupfu yari muri koma yari afite imashini isunika oksijene mu bihaha yararwaye covid ibihaha bye byari byarabaye byari byarangiritse ntago byakoraga ariko kubera ko ari mu bitaro bikomeye cyane barafite imashini zisunika oksijene akaba hari patariwe mu byukuri ibitaro yararimo ni ibitaro bikomeye cyane muri Amerika abantu benshi batekereje Amerika ubuganga bwaho bumva bukomeye ariko none iyo bigeze muri Boston aho yarari na ahantu hakomeye pe na ahantu bakora amarosherishe na ahantu niho imiti ivumburirwa ibintu byose niho bihera nuko uvuga ngo abaganga yarafite abaganga bakomeye kandi bazi ubwenge cyane ku isi ariko nabo ubwabo byari byabayobeye yari byabayobeye barambwira bati mbere yuko mvugana n'umushumba wacu hari umuganga umwe yarampamagara ambwira nabi arambwira ngo ndimo ndatigiye ngo umubyeyi wawe ntaga zabaho umubyeyi wawe ariho kubera ko ari ku mashini irimo gusunika oksijene mu bihaha bye umubyeyi wawe ariho kubera ko hari imiti turimo kumuha irimo gutuma umutima ukomeza gutera umubyeyi wawe ariho kubera ko hari imashini irimo kuyungurura amaraso ye ariko ibi ntago azabihoraho ugomba kumureka akagenda arababaye kandi ntazabaho umubyeyi wawe ni mukuru ntago afite
imbaraga zo gukomeza kurwana ariko hari umugabo nizeye witwa Yesu hari umugabo nizeye namushubije ijambo yarazi ko agiye kuntera ubwoba kubera ko ari umuganga ukomeye cyane muri kiriya gihugu kandi bubaha ndamubwi arambwira ngo mu rurimi rw'icyongereza yaravuze ngo I'm going to write in your mother's chart that she will never survive. That you think you are imagining that she will survive, but she won't. Mu byukuri ikintu yavugaga ko ngo ndimo ndimagina ibintu ndimo gutekereza n'ibintu bidafite agaciro ngo agiye kubyandika mu ifishi ya mama wanjye ngo ko ngo ndimo kwibaza ko azabaho ariko ngo ntazabaho. Nahisa mubwira ni my imagination will become a reality in Jesus' name. Amen. Nuko nibaza bizaba reality. Ni my mother will get out of that hospital alive. Ndavuga nti mama zava muri ibyo bitara ari muzima. Kandi koko Imana yarabikoze. Amen. Ariko maze kubivuga kantu kako bakakaza. Karaza ntakundi. Kora ko nabonaga kuntu ameza ari muri koma. Mu byukuri ubuzima bwe bwararangiye n'imashini zimubeshejeho izimushyiramo ibyo kurya izimushyiramo oxygene izituma umutima utahagarara mu byukuri yari yagiye noneho hashize nk'isaha nibwo navuganye n'umushumba nibwo bwa mbere nari mvuganye nawe nuko mubwira uko ibintu bimeze arangije arambwira ati nyohereza ifoto ya mama wawe ahantu twari tuziranye nta hantu yaranze nta hantu yarazi mama ifoto ndayimwoherereza arangije asengeye mama mu buryo bukomeye arambwira ngo izere ngo mama we nta kintu azaba none nkavuga ariko sino muntu arava ngo mama nta cyazaba azukuntu ameze nkamusobanura ngo mama ameze nabi ngo imana yanjye nizera ntabwo izankoza isoni ngo komeza wizere yasengeye mama aramusengera cyane noneho nanjye anyigisha kwizera kwivu icyo gihe nanjye ukwizera kwanjye kwarazamutse uno mushumba wacu ntago nari imuzi ariko nageragaho ari nka nijoro mu gicuku nkumva kwizera kuragiye nkumva gahinda karaje nkafata telefone ndi muri Amerika ndyamye muri Amerika ngahamagara mu Rwanda akayifata aho yari hose arayifataga agasengera mama noneho bigezaho baza no kumurushya rwo kujya kumusura aho yarari aho ngaho muri Boston ngeze mu bitaro naramubonye nenda nko kwikubita hazi agahinda karanyica nkareba mama wanjye wari ukomeye utararwaraga namureba ari ku muryango w'urupfu birandenga nabwo mpamagara umushumba wacu noneho mushyira ku gutwi kwa mama ngo amusengere aramusengera noneho mbona mama atangiye gusa nkaha muvinga ho gakeye haleluya ariko hashize umwanza ashaka kuntera ubwoba ho gatoye ashaka kuntera ubwoba ho gato noneho umutima wa mama utangira gutera nabi ushaka guhagarara ngo noneho birangire ariko nkibuka ijambo mushumba yambwiye nkibuka amasengesho yadusengeye abari yo mpagararaho mpagara kuri ayo masengesho tugize amahirwe nyine umutima urongera uba muzima urongera ukora neza mfite byinshi byo kuvuga ariko ndashimira Imana yadufashije byageze aho ngaho mama arakanguka byafashe igihe nk'ayo bya mpamagara umushumba ntariko none byanze ntarimo gukanguka gukomeza wizere ngo zakanguka yengwa zakanguka arabinyemeza ko azakanguka ndavuga nti uno muntu ibyo avuga arabizi uno muntu ibyo avuga arabizi kubera ko nta kuntu yafata reputation ye ngo ayishyire hariya avuge ngo ibintu bizaba kandi koko atabibona ko bitazaba yambaye hafi y'umuryango wanjye umuryango wanjye uzi cyane mushumba wacu mama aramukunda cyane nubwo batarahura ariko aramukunda cyane kandi azaza no kumusura mwaka utaha azaza kandi abashimira cyane kubera ko yambwiraga yuko na nitorero nyine risenga hari abinginzi mwarakoze cyane mama yaje kubaho umunsi umwe afungura amaso arakanguka za organe ze zari zirimo mu byukuri zari zarapfuye
zirongera zibaho agenda amererwa neza umunsi umwe byandi nabwiye wa mudokteri nti mama zava muri ibyo bitaro ari muzima ibitaro yabisohotse mwari muzima barashima imana ndashimira imana ariko ndashimira n'umushumba wacu imana ikoresha kandi akabyemera nta ntibaze ngo se bigenze gutya oya yambaye hafi aba hafi y'umuryango wacu atatuze atuba hafi poro nibyo nashakaga gushimira ntabwo nshaka gufata umwanya munini avuga byinshi ariko ndagira ngo mpe n'umwanya n'abandi kugira ngo baze kuvuga ndabashimira cyane mushumba ndasengera umuryango wanyu cyane mufasha wawe abana bawe imana ngo ibahe umugisha ibuzuzeho blessings nyinshi cyane ibahe ibyo mwifuza byose murakoze mama yarakize ubuntu mama yarakize ubu ni muzima mama ni muzima aragenda aratambuka ibyo bihaha hari umuganga wambwiye kandi abaganga baga bambwiye iyo nkubwiye ngo aba dokteri na aba dokteri sinzi niba mbye mwumve university twa Harvard University abo nibo bajya kwigisha abanyeshuri bawe nibo bambwiraga ngo uri murati igihe ngo uri mu biki ariko nkakomeza kuri ya mana nkayihagararaho ya mana yashoboye iby'abahanga bananiwe narayibonye twarasenze umushumba yarasenze imana ikora ibitangaza hari umudokteri wambwiye ngo ibyo bihango ntibizabaho ngo niyo yabaho mama ngo yabaho kumashini kubera ko hari abantu babaho kumashini imyaka n'imyaka ariko nta buzima afite ngo niyo yabaho n'imashini nyine izagituma ahumeka uzi ko namubwiye ntoya mama ntabwo azaba kumashini imana imurema ntabwo yamuremye kumashini ndabwira ibyo bihaha bizakira cyangwa se imana ishyiremo ibindi ariko ntabwo izabikora mu wundi muntu izabikora y'ubwayo kandi ko imana yarabikoze imana yakoze ibitangaza za mpyiko zari zararekeyeho gukora zirakora ubu nta kibazo ibintu byose birongera bisubira mu buryo imana ishimwe cyane imana iriho imana yarayibonye murakoze ntabwo wababwiye uburwayi yari arwaye bose barabuzi yari yahuye na kiriya kibazo nyine cya covid twese twahuye nacyo ku isi yose ariko kimumerera nabi imana iguhe umugisha amen habwa umugisha n'umwami yesu ni amashimwe y'imana tuba turimo dutambutsa mbwirira umuntu mwicaranye ngo satani nagutera ubwoba imana nifite ijambo rya nyuma kuri wowe murasabwa kwizera impamvu muzajya mbona nigisha akenshi nkunda gukoresha ibimenyetso namusabye ifoto naramubwiye ngo mbere yo kumusengera banza umpe ifoto yawe n'iya mama wawe ifoto ndazihuza kugira ngo mbashe kureba uruhanga rwe iyo abarozi bajya gukoroga akenshi hari igihe bakoresha ifoto yabo fata ifoto ndavuga ndashaka kureba isura y'uyu muntu ugiye kubaho ndavuga niba umurozi ashingira kuri iki sindi kumwe nabo iyo mba ndi kumwe nawe kumushyiraho ibiganza ariko reka nanjye nkoreshe ino foto imana irambwira ngo koresha ya mpano y'ubutware naguhaye uvuge ko agiye kubaho ndayatangaza amagambo madamu arambwira ati uyu muntu umeze utya aho ntugiye kugirana ikibazo n'abantu ndavuga ngo ya sinjye wakigirana n'abantu izi mpano nkoresha nazihawe n'imana sinzi ikora ngo zimpimbaze nta n'ikindi gende ndimo ndazikoresha nk'uwazihawe n'imana rero azakira imana ishimwe ko yakize ni kwakomera imana amashyi ko ari imana yigwatirizaho